Aha ni mu murenge wa Gatsata ahazwi nko ku Gataje mu kabari kitwa Zebra Guest House Bar haje gusohorwamo umusore ngo warusanzwe uje muri inzoga muri aka kabari ariko ngo yarasohokanye icupa ry'inzoga rimarinywa biryo abacinzwe umutekano bazwi nk'ababonzo bakorera muri aka kabari ngo bakamukurikira bakamuterura bakamukubita hasi ngo umugongo ugahita uturikamo kabiri nk'uko aba baturage babitangarije BTN TV ubwo yahageraga Jewe narindi mu kujyanya bugogo ngiye kubona mbona hari abantu benshi anga n'umuntu uryamye hasi w'umusore arimo gutaka cyane ndabaze ese bigenze bite baravuga ngo n'umuntu muteruye amukubita hasi amuca umugongo arimo gutaka cyane numvaga bavuga yuko baba mu gupfa inzoga ivide yarasohoye ngo rya nore singe ngeza avuga ko ndi mu muhanda barahakuye ndi kuzamuka nagiye kubona abatiko babiri baramuterura bageze hejo bararikura yitura hasi ariko azanakira ubu ruvuga ngo mwamuvuganira ahubwo bakamukurikirana kwe twagiye kubona kubona baramusoma barabasore babiri ariko nubwo hari abasore babiri bafashe nk'umusoro unde wa kabiri ntago abashije kubona iteruye bakubita hasi bamuvunye urutirigongo rw'inge namubonye neza baruvunye urutirigongo rwose abaturage kandi bakomeza bifuza ko aba bakubitse uyu muturage ngo bakurikiranwa bagahanwa by'intangarugero ko umuntu wakoze biriya ya hanu numusenga imodoka ya polisi iramujyanye n'imodoka y'irondo meze nabishyanye bamugize ikimuka umuntu akubonye umugongo cyangwa akabafanyije umutwe urabakwica ubuzima bwawe nuko murenganura nyine bakamukurikirana akanavuzwa babikoze bakabibazwa BTN TV yifuje kumenya icyo umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatsata Murebwayire Alphonsine avuga kuri iki kibazo gusa inshuro zose twamuhamagaye telefoni ye ntiyabashije kuba yacamo gusa abaturage bo bakomeza bavuga ko muri aka gace wasanzwe habera urugomo ibyo basaba ubuyobozi kuba bwafata ingamba zikomeye kugira ngo uru rugomo rube rwacika burundu ubwo BTN TV yavaga muri aka gace uyu mugabo bari bamaze guca umugongo w'ego z'umutekano harimo imodoka y'umurenge ndetse n'iya polisi zahitse zimwihutana ku bitaro kugira ngo babe bareba iby'ubuzima bwe ngende Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali uyu mubyeyi yaravuga ko mu minsi mike ishize we n'abana be barusimbutse ubwo inkangu yakubitaga inzu bari barimo kubw'amahirwe basohoka mari bazima kuri ubu ngo bakaba barimo gusembera mu baturanyi twabashije kurokoka kuko byari byeze saa za nijoro saa sita na makumyabiri tukicaye bikubita ibiti bigubita ku mabati biratugwira ubwo mbasha gusimbukana n'umwana mukuru muto yasigaramo ariko basubiyemo hari umudamu w'inshuti yangejemo amukuramo turarokoka gutyo turi gusembera ku musozi nta myenda nta ki ubwo n'utwenda twambaye n'utw'abaturage baduhaye ubwo n'umuturage nawe babaga mu nzu y'icyumba na saro turagerekeranye niho turi bitewe n'ubuzima bugoye babayemo nyuma yo kurusimbuka uyu mubyeyi yarasaba ubuyobozi n'abagira neza kumugoboka kugira ngo we n'abana be babonaho bikinga dore ko ngo nta kindi birengeje nuko mfasha wenda bakareba aho bancirira abana uri kubona nk'abana bari bari kwiga ariko ntabundi bushobozi umuntu akareba kubona abana mbese ikikuru ni ukuvuga ngo kubona aho ndyama wenda bugaca kabiri buca bwitwejo kubera ko ndi gushima Imana kuba navuyemo n'abana banjye tukaba twarokotse turi bazima icyo cyambere nashima Imana abaturanyi ba hafi b'uyu mubyeyi nabo baravuga ko we n'abana be ibiza byari bibahitanye maze Imana ikinga ukuboko aho kuri ubu bacumbikiwe n'umugiraneza hagataho bakaba basabira ko batabarwa bakabona aho kuba ubwo ngubwo twagiye kubona tubona imvura iraguye iwe nyine haba harageze haratengushye urugi ruragwa n'igikuta cy'inyuma mu nzu nacyo kiragwa ubwo biza bibatunguye gutyo nk'umuturanyi wanjye nyine hari umumama tubana mu nzu imwe ubwo ngubwo nyine niwe ubaye umucumbikiye usibye wenda matera babashije gukuramo ukuntu twebwe tubizi ubu ngubu nta kintu rwose ibyo babashije gukuramo niyo matera nyine ye ni ugufashwa kuriye gufashwa umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhoza Bwana Manzi Jean Pierre aravuga ko muri rusange ikibazo cy'imiryango iherutse kwibasirwa n'ibiza muri aka gace bakizi kandi ko bagitanzemo raporo bakora n'ubuvugizi ku karere basaba ubufasha kugira ngo abahuye n'ibiza babe babone ubutabazi bw'ibanze twarabimenye turabizi ariko
za raporo kugira ngo zishyikirizwe akarere bakorerwa ubuvugizi inzira niyo ngiyo ubufasha buturuka muri mu karere nibyo bisanzwe byaturuka kubera ubuvugizi. Uyu mubyeyi Mukabandura Rufonsine uvuga ko we n'abana be bari bahitanwe n'ibiza maze Imana igakinga ukuboko. Ubusanzwe ngo yaratunzwe no guca incuro kuri ubu rero ngo akaba abayeho mu buzima bugoye cyane we n'abana be, ahahera asaba ko ubuyobozi ndetse n'abagira neza babagoboka kugira ngo barebeke iminsi yakwicuma. Gaston Irembere, BTN TV. Ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC kijije umunsi mpuzamahanga wo kurwanya icyorezo cya virusi itera sida. Uyu munsi ukaba warizirijwe mu karere ka Huye. Urubyiruko rutandukanye rwaruteraniye muri stade y'akarere ka Huye rwaganirijwe uburyo bakirinda iyi virusi itera sida ndetse n'abayanduye bakabasha gufata imiti neza kugira ngo babashe kugira ubuzima bwiza. Ubuhamya bw'uburyo nafashije umuntu wari mu nzira navuga ngo y'urupfu hanyuma akagera mu nzira y'ubuzima. Uko uwo muntu yari ku kigero ababimenyere mu buryo bw'ubuvuzi yari afite virusi zigeze ku 380 ariko yari ihebye cyane yumva yarataye icyizere nta hazaza abona. Hanyuma nza kumuhura nawe ndamuganiriza, yaratangiye kurwara indwara z'ibyuririzi nyinshi. Hanyuma ndamuganiriza muzana kwa muganga baramukansaringa baramufasha ava kuri bya 380 agera ku 563 mu gihe cy'amezi 6. Hashize igihe uko akomeza gufata umuti neza ariko agataho yipimisha dushakishe uburyo twagera muri kiragiye batubwiye muri 2030 nta bwandu bushya bugaragara mu rubyiruko, kuko byagaragaye neza ko urubyiruko nirwo rufite ubwandu buri kuzamuka ku kigero cyo hejuru. Twese hamwe dufatanyije twabasha kwirinda, twese hamwe dufatanyije twagira isi nzima, twese hamwe dufatanyije twagira igihugu kizima. Murakoze. Mu buhamya bwatanzwe n'umwe mu rubyiruko witwa Byukusenge Charlene avuga ko ngo afite imyaka 28 ariko ngo akaba afite icyorezo cya virusi itera sida. Kuri ubu yigishije bamwe mu rubyiruko gukomeza kwirinda virusi itera sida ndetse anakangurira n'abandi bagenzi be baba bafite ubwandu nk'ubu yuko ngo bakomeza gufata imiti neza. Ndi ambasaderi w'urubyiruko rufite virusi itera sida. Njyewe ubuhamya bwanjye ni ubwanjye ku giti cyanjye, nta wundi muntu ndehera urugero. Mfite imyaka 28 ubwo na virusi itera sida mfite niko ingana, narayivukanye nicyo bisobanura. Maze imyaka 10 ndi ku miti. Ndi hano rero kubwira urubyiruko cyangwa n'abandi bantu n'abantu bakuru bijya bibananira kwiyakira bakanga imiti, ndi hano kubabwira akamaro k'imiti. Mu myaka 10 maze ku miti nta kibazo ndahura nacyo, nta na rimwe ndagira virusi zibarika imeze neza. Nkora umutekinisiye mu mashanyarazi, nkora muri kampani yitwa Munyaseko. Murabona ko mundeze na hantu mubona shaka kubwira rero umuntu ufite virusi itera sida arasabwa kunywa imiti akwiye n'inshingano zo kunywa imiti neza kugira ngo akomeze kurinda bagenzi be. Umunyeshande ni wasukurinye ushobora kubana n'umugabo udafite virusi itera sida ntamwanduze, ushobora kubyara abana be igihe yubashye inama zo kwa muganga ntizibanjire, ushobora kurira amafoto akisitara amazu y'abantu nta kibazo afite nta Bamwe mu rubyiruko baganiraga n'itangazamakuru bavuga yuko ngo kuri ubu usanga ngo n'udukingirizo twaratangiye kuba duke. Bamwe muri bo baratangiye kwishora mu mibonano mpuzabitsina idakingiye maze bakandura aka gakoko ka virusi itera sida. Kubitera nabivuze nta experience bafitiye. Tuvuge wenda nimba mfite nk'umutipe cyangwa se ubukene agashorwa mu mibonano mpuzabitsina akurikiye amafaranga, akurikiye imyenda myiza cyangwa se na telefone nziza, avuga ati hari icyo nshaka kubona cyangwa se hari amafaranga ashaka kubona, bikaba ngombwa ko ajya kwishora mu mibonano mpuzabitsina akaba yanakura agakoko katera sida. Niyo mpamvu bitera sida. Impamvu bitera bamwe na bamwe bakoze imibonano ntabwo bakunda gukoresha agakingirizo. Kubera iki? Kubera ko iyo umuntu akoresheje agakingirizo kenshi harimo abavuga ngo birababikira exemple benshi nzi
Dr. Patrick Ndimubanzi, umunyamabanga nshingabikorwa w'urwego rushinzwe abakozi rwego rw'ubuzima, avuga ko ngo kuri ubu bukangurambaga bugiye gukomeza mu gihe cy'amezi atatu bwo guhashya akagakoko ka virusi itera sida ngo byagiye biterwa n'icyorezo cya COVID-19, ariko kuri ubu hari ikigiye kongera gukorwa ngo maze bakomeze guhashya akagakoko ka virusi itera sida. Abakobwa, abana b'abakobwa bakiri bato, kuko imibare n'ubushakashatsi bugaragaza ko ari bo bafite risike nini, ubu hari gahunda nyinshi zihariye zireba cyane cyane abantu bafite risike nini zo kwandura. Ariko nk'uko twatangiye tubivuga, icya mbere bitangira kubumenya, kwigisha abantu bakumva ikibazo uko giteye. Imibare igaragaza yuko abaturage bagera kuri 38 million ku isi ari bo bafite ubwandu bwa virusi itera sida, naho mu Rwanda abaturage bagera ku 230 nibo bafite ubu bwandu bwa virusi itera sida. 94% babasha kubona imiti yo kugabanya ibafasha mu buzima bwabo bwa buri munsi. Iyi ni BTN TV, nge ndi Mahoro Samsoni, aha ndi mu karere ka Huye mu ntara y'Amajyepfo.